Comekamo. Batinze gutaha batujyana mu kazi. Uno muntu n'ukuntu ari igisore k'akana kabaciyeho. Masiye. Yambaye umupira Mwigire mu mazi, mwigire mu mazi kugira ngo batagira. Igira mu mazi ahita akata. Ati ba Mateo uri ku magare. Aho ngaho kugira ngo ajye abasha gukata. Uyu mugabo afite n'ibibaraga. Uyu muntu wa mbere ni uwa hehe? So aho ngaho rero niho barimo baraza bagakatira, ngira ngo urabona ko bari kubahereza tike. Iyi tike niyo yerekana yuko bageze aho ugomba kugera. So aho ngaho rero urabona uyu nguyu niwe bigaragara yuko wabasize. Abantu muri hano murabona yuko nyine bigaragara yuko ari we uri imbere y'abandi, uhageze bwa mbere mu ikatiro. Wa kabiri wa mwana. Abandi nabo baracyahatana, ngira ngo barimo baraza. Reka dutegereze turebe ngo ano marushanwa araza kugenda gute, ararangira ate. Inde? Uri kubona se wowe wa mbere nzaho rwagiye noneho? Shyiramo amazi. Wagiye, wagiye. Yajya kuhagurukira muri ya wundi haruguru arinda aza kandi undi yahagurukiye haruguru. Urwahagurukiye no kujya gukora uko abishoboye. 30 kereka nitangira mu mugore ariko nawe kugira ngo ndamwizeye. Yaba afite nka 30. Comekamo. Hariho akasasibere pe. Uwakatuka se nakujyanye. Bajya barwo bavuye mu irushanwa. Byakirwa avuga iki zabona ari mu bantu. Batinze gutaha batujyana mu kazi dusanga rero umuntu agenda gakeya. Oya idukubita.